Ndaje mbikwereke. Inzu yibonemo hano iri gushasha. Iri gusha. Inzu iri gusha. Iri gusha se bibaho ko wabikora se. Mbikwereke sha. Mana nyagasani. Muga rekeraho. Muga rekeraho. Wiyitwika. Muga wiyitwika yereke. Muga wiyitwika. Muga mubabarire sibyo. Aremera kwishyura amafaranga dusigaye. Mubabarire. Aremera. Se ramfata ko. Ntabwo ari kwishyura. Ntabwo ari kwishyura. Oya mureke. Mubabarire. Twika. Niko. Mubabarire. Twika. Mubabarire. Twika umwana yaradukinishije. Twika. Ubu se koko Imana yanjye. Mubabarire sibyo. Mubabarire. Arishura. Arabyemera yambwiye ngo nze kumusaba imbabazi. Agatabi kabakuru arakishyura. Agatabi kabakuru arakishyura. Basi ko atari no kumfata koko. Yaradukinishije. Aro. Bakwemereye se noneho twavugana. Twavugana nta kibazo. Bakwemerera twavugana. Oya. Bakwemerera twavugana. Iyo nitegereje neza nkareba amazi na Innocent. Iyo nitegereje neza nkareba amazi na Innocent. Ntekereza urugendo rurerure mwagenze kuva mu buto bwanyu mwakabeje gukundana. I love you so much. Come to me. Come to me. Je t'aime trop. Nalingo mingwana. Manzi na Innocent nukuri ndabashimiye. Mwahisemo neza nukuri muraberanye. Manzi na Innocent isonga mbere turabashyigikiye. Yes, reka nongera ngo ikaze dukurikiranye kuri Manzi na Innocent TV muri kumwe na Nyashya Rwanda rwanya rwakazamura igisho cyo Rwanda bagasika mutono za sinema gurasa matara gacha cyaga sambi. Ubundi wicare kuri Manzi na Innocent TV urebere byinshi byiza twakwiye gutuye umwaka. Dufitemo akazi kenshi kandi tugomba gukora mu gihe gito gusa gukora subscribe nimba utari wayikora ndetse nawe wayikoze ndakwinginga ngo saba cyane gusharinga ibiganiro byacu kugira ngo bigere mu mpande zitandukanye z'isi yose. Maze iminsi nkwinginga ngo saba cyane kujya unyandikira muri comment kugira ngo ndebe icyakunyuze ndetse n'ikitakunyuze kugira ngo menye ngo ndongera iki cyangwa se ndagabanya iki. Umunsi wa none rero ushobora kwibaza ngo ndihe izi quartier ntago musanzwe muzimenyereye n'urugendo rurerure nakoze kuva mu mujyi wa Kigali njya mu karere ka Musanze. Murabizi neza ko hari umuganga w'i Musanze ejo bundi wavuye wa mukobwa wari wasaze ngira ngo mwarabibonye. Nyuma ya cyagihe rero hari umuntu wabonye ibintu akora aravuga ati uyu muntu ndashaka ko nanjye hari service yamfasha, amafata nimero ziwe aramuhamagara amusaba ko yamuha ubutunzi. Bavugana na muganga, ntago najyanyeho kamera ngo mubibone bari kumuhereza ubutunzi, ariko njyewe nigereyeyo arambwira ati genda ujyeyo, si ngombwa ko uri buze kubigaragaza kuri kamera cyangwa si ngombwa ko uri buze kubigaragaza abantu bose babibone, we genda ujyeyo ibintu ubimumpere. Yanyoherereje amafaranga ngomba kubanza kumuhereza y'iki yani bita ngo nimba ari agatobe k'ababyeyi nimba ari agatabi k'ababyeyi n'iki, amafaranga ndayajyana. Baravugana na muganga amubwira ko agomba kumuhereza iki amafaranga. Muganga agira ute arayamuha, aramutuburira rwose amafaranga yiwe arayongera amuhereza ubutunzi. Amaze kumuhereza ubutunzi sasa nta n'iminsi ngayiciyemo aramubaza ati se ibyo naguhaye wabibonye? Ati nabibonye, ubu ngubu namaze no kuguramo inzu y'ikitabashwa hano muri Australia. Umugabo ari muri Australia. Sasa umuganga aramubwira ati rero ugomba gushimira iki abakuru. Umugabo arabyemera. Umugabo akimara kubyemera ejo numvishe muganga ampamagara arambwira ati umugabo yarabyanze, yanze gushimira abakuru, nanjye hari icyo ngiye gukora kugira ngo mwereke ko ntajya nkinishwa. Namubwira ati se muganga ugiye gukora iki? Atarabibona mu minsi itarenze mike. Ndi kumuhamagara ntamfate, ntagishaka kumvugisha aho amaze kubonera amafaranga. Namubwira ati none se muganga ugiye gukora iki? Ati ngiye kumuhereza ikimenyetso abone ko ntajya nkina njyewe. Ngira ngo ni n'imikino, ngira ngo ni na brag. Mu kanya nta n'iminota 20 ishize arampamagara arambwira ati wowe banguka ukoresha ibishoboka byose ugenda. Namubwira ati none se kuva hano muri Kigali ngeri Musanze harimo nk'amasaha 2 cyangwa 3 ndabigenzana. Ati wijya gufata bisi we fata umumotari Amafaranga yose ari buguce ngewe ndagira ute, ndayishyura akujyane. Mfashe umumotari musize hano hepfo ku muhanda, ugende nugerayo umunsi abiri imbabazi. Ati se ndamusaba imbabazi z'iki? Ati inzu yanjye naguzemo ya mafaranga ubu ngubu yatangiye gushya. Nanga kubyemera, ndavuga ati wibeshya. Ati mfasha ugende umunsi abiri imbabazi, ndi kumuhamagara ntamfate. Mw'abantu mwe nicyo kintu kinzanye aha ngaha. Nanjye nkeneye kugenda nkabaza muganga neza nimba koko ibyo bintu biri kuba cyangwa se yarabikoze, yatangiye gutwika inzu y'uwo nguwo. Yambwiye ati hari ibyumba bimwe na bimwe byatangiye gushya. Ndavuga ati rero reka ngende mpagere. Aha ntabwo mwari muhazi, nanjye ntabwo nahibukaga neza, ariko ndayobaguje ndayoboza, barandangira bambwira ko ari hehe, ari hano. Nari nahaje ari nimugoroba, ntahibukaga neza. Rero ndahageze mw'abantu mwe, ndahageze. Dore muganga ahangaha ntihakorera, nta nihishira rwose. Kwaka kazi k'amabati kameze gutya ntihakorera, urumva ntihakorera. Ahangaha niho muganga akorera, ni ahangaha. Sinzi nimba ibyo uwo mugabo yambwiye ari ukuri, kubera ko amarira n'amaganya uwo mugabo yari afite byagaragara ko ibyo bintu biri kugira ute, biri kuba, byagaragara ko biri kuba rwose. Ni ahangaha uwo muganga akorera. Reka ngende ngereyo nirebere ukuri cyangwa se nibonere ukuri, menye neza nimba kuko ibyo bintu ari byo. Dore ni ahangaha akorera, ahora hari buri munsi ntajya hava, keretse iyo hagize nk'umuntu umuhereza gahunda, nawe ntarazi ko ndi buze. Sinzi nimba bitari bungwe nabi. Ubu ngubu muganga nsigaye mutinya byatari kubera ibintu cyagiye yankoreye, mwarabibonye. Ni ahangaha, muze tujyane. Muga Muga mwiriwe neza. Mwiriwe, murakomeye. None se muga Nyagasani kutari kumvugisha se? Dusaba uburenganzira bakuru. Reka dusobanure, dusaba uburenganzira bakuru. Mubanze musabe uburenganzira bakuru. Ngo ni muze nta kibazo. Mana yanjye, none ibintu ndamenya ari ibiki? None se muga gato utari wababaza, kuko mbona ibikapu wabifunze n'ibintu byose biri mukoresha hano nta bihari, bimeze biti? Ndagiye. Ugiye se kandi? Abakuru barantumye. Bagutumye he? Abantu bakuru barantumye. Bagutumye he? Icyo ushaka kumenya wa mwana. Oya mwambwira, ariko nta kibazo nimba nta kibazo. Ngiye Bukavu. Ugiye Bukavu? Ngiye Bukavu. I Bukavu muri Kongo. Ngiye kuvurayo umuntu, abakuru barantumye. Abakuru barantumye sha. Abakuru barantumye. Abakuru baragutumye. Abakuru barantumye. Baragutumye. Abakuru barantumye. None se muga wababajije se abakuru? Niko abakuru wababajije? Ndi kubabaza sha. Uri kubabaza? None se abo bantu baba bari abantu bose mbonye hari hanze n'ababa baje ngo bavure? Bose barabose. N'abuzukuru. N'abuzukuru b'abakuru barafite ibibazo cyo gukemura. None se kubwo ugiye kugenda utabakemurira? Ndi kwihuta mwana we. Ndi kwihuta mwana wanjye. Uri kwihuta? Ndi kwihuta. None se muga bakwemereye se noneho twavugana? Twavugana nta kibazo. Bakwemerera twavugana? Oya bakwemerera twavugana? Twavugana bakwemerera. Twavugana nta kibazo. None se muga wa muntu heruka guha ubutunzi, wa muntu heruka guha ubutunzi uri muri Australia, inzu ye yatangiye gushya. Ndabizi. Ndabizi yakinishije abakuru. Yabakinishije yakinishije abakuru. Yabeshya abakuru. Gute? Yabeshya abakuru. Twamuhaye ubutunzi. Yubahiriza amasezerano. Yego. Ibintu bye rero ubutunzi bwe. Yego. Twamuteje inyatsi. Ibintu bye byatangiye gushya. Mwebwe muri gutwikira? Cyane rwose mwana we. Ni mwebwe. Ni twebwe. Mwebwe muri gutwikira? Yambwiye ngo nze kumusabira imbabazi nukuri mu muntu. Oya. Oya nta mbabazi yakinishije abakuru. Yakinishije abakuru. Je nanze kubyemera kuko ntari kubibona. Ni twebwe. Yanyeretse amafoto iyo nziri gushya. Ariko ntago nabyizeye cyane. Nabo ushaka ko mbikwereka. Ushaka ko mbikwereka. Bibaye byiza wabinyereka niba byashoboka. Reka gato. Niko wabinyereka yampaye amafoto ariko nanze kubyizera rero. Yampaye amafoto ariko nanze kubyizera ngiri gushya mufashe. Mufashe. Reka nawe nze mbikwerekesha. Reka nze mbikwereke. Urabinyereka ute? Zana kara kabase mbikwerekesha. Akabase. Kara kari hari akumutuku. Kazane. None se aya mazi arimo sinanyazane? Yazane. Amazi arimo n'abanyazane mugere ngaje. Igeza hano. Igeza hano. Nose urabinyereka ute muga? Ngiye kubikwereka hano mwana we. Muga nose ugiye kubikora ute? Ndaje ndikwereke. Niko. Ugiye kubikora ute se kandi? Muga ugiye kubikora ute? Ndaje mbikwereke. Inzu yibonemo hano iri gushasha. Iri gusha. Inzu iri gusha. Iri gusha se bibaho uko wabikora se? Mbikwereke. Mana nyagasani. Muga rekeraho. Muga rekeraho. Wiyitwika. Muga wiyitwika yereke. Muga wiyitwika. Muga wiyitwika rekeraho. Wabonye? Wabonye. We rekeraho nyire wiyitwika cyane. Mana nyagasani. Muga mubabarire. Muga mubabarire. Muga mubabarire. Mani ibintu ko biteye ubwoba mwabantu. Zima. Muga mubabarire. Aremera kwishyura amafaranga. Mubabarire. Mubabarire sibyo. Aremera kwishyura amafaranga. Mubabarire. Aremera. Seramfata ko. Ntabwo ari kwishyura. Ntabwo ari kwishyura. Oya mureke. Mubabarire. Twika. Niko. Mubabarire. Twika. Mubabarire. Twika umwana yaradukinishije. Twika. Ubu se koko umwana wanjye. Mubabarire sibyo. Mubabarire. Arishura. Arabyemera yambwiye ngo nze kumusaba imbabazi. Agatabi kabakuru arakishyura. Agatabi kabakuru arakishyura. Basi ko atari no kumfata koko. Yaradukinishije. Aro. Bimeze bite? Nageze kwa muganga ndahageze. None se wa mugabo we? Gira icyo ukora dore inzu yawe ndi kubona iri gushya. Nari nanze kubyemera ariko ndi kubona iri gushya. Iri gushya yagurumanye cyane. Iri gushya yagurumanye cyane. None se wagize icyo ukora itari yarangira yose. Muga mubabarire wiyitwika yose. Muga mubabarire. Umva nyacyo mubwire. Yego ndakumva. Uri kunyumva? Ndi kukumva cyane. Twazanye na za kizimyamwoto zazaniwe kuzimya. Sinzi umuganga aremera kunzimiriza se birakunda. Muga urabyemera. Muga uramwemerera kuzimya inzu. Bigenze bite? Niyishyure amaze. Muvugane. Yewe mwana. Yego muganga. Kubera icyo wakinishije abakuru. Mugana ukuri. Baradusuzuguye cyane. Nukuri mumfashe nuko. Oya nureba naba ahubwo n'ibindi byose urabibura. Oya muga reka bishyure muga. Na ziriya modoka zose turazitwika. Muga reka mbishyure rwose mu. Ishyura vuba bakuru barakaye. Ohereza gira vuba. Yego urayohereza se? Reka nyakoherereze nyashya. Yakiriho vuba ibintu mbonye hano biteye ubwoba. Reka nyakoherereze hanyuma. Yego. Wowe uhita uyamubera ndekere areke kuntwikira ino nzu kweri. Abapfumu ni abagome. Reka nyashyireho nyashya. Ugiye kuyanyuza he? Reka nyagushyirireho kuri wewe wa limiti. Kurya ari buze transversale kuri mobile money. Ahita aza kuri mobile money yawe. Yego. Nimero yawe se sinyifite. Nimero yanjye niyo rwose bikore vuba vuba inzu yawe iri gushya. Reka nyagushyirireho kuri wa limiti hanyuma uhite umunyishyurira. Abakuru bakomeje kurakara. Ubu bakomeje kurakara n'utinda birashya. Bikore vuba vuba reka mbikore. Hoya gira vuba vuba. Barakureze ihembe. Mana yanjye. Nose muga ubu ntabwo ushobora kumubabarira noneho bikagira ndabona ntabwo ushobora kumubabarira byibuze akagira ukaba uretse kuyitwika. Nagire vuba. N'imodoka twamuhaye narebo nabi turazitwika. Oya sibyo nawe ihangane usimye ino nzu. Urayizimye se byibuze? Amafaranga wagabo. Amafaranga yangezeho. Arahari rwose. Ahubwo se muga usibye ibi bintu ukora ibi ngibi byo kuba watwika inzu y'umuntu ni ibihe bindi ukora? Dutanga ubutunzi. Yego. Indwara zananiranye turazivura. Yego. Dutanga abagabo ku bababuze. Yego. Ni ibintu byinshi ibibazo byose waba ufite. Byose turabikemura. Yego. N'abibwe byabo turabigaruza. Murabigaruza. Nose nk'umuntu aba akeneye ko mwamufasha nko ku kintu runaka yababona ati yaba ari nimero ya telefone mugira mukoresha. Nimero ni 078. Yego. 13. Yego. 80. Yego. 1. Yego. 77. Usubiramo rimwe. Ni 078. Yego. 13. Yego. 80. Yego. 1. 77. Ni kuri WhatsApp iriho. No kuri WhatsApp iriho ukaba wasobanurira umuntu uburyo wamuvura. Cyane rwose niyo yaba adahari. N'abari mu mahanga bose turabafasha. Murabafasha bose. Dore nawe ndi kumufasha ari muri Omani. Nta kibazo rwose cyo kuba udahari. Twagufasha bigashoboka nta kibazo mwana wawe. Noneho rero nanjye reka ngende ndeba amafaranga yawe nyakuzaniye. Nk'abantu mwe nkunda kubibabwira nkababwira ngo burya ntugakine n'ibintu by'umuntu. Ugafata uyu muganga mwabonye ko natwitse inzu y'uyu muntu namwe mwabyiboneraga n'amaso yanyu sibyo arayitwitse arayogobeje kubera ko atujuje amasezerano y'ibyo bagira ute bavuganye bamwijeje amafaranga ntiyayamuha. Nawe rero aho uri hose ukinisha ibintu by'aba bavuzi ibi ngibi bikubera isomo. Njye nanze kubyemera nanze no kubyizera ariko ndebere ndabyiboneye n'amaso yanjye. Rero nawe watekerezaga kuba wakambura abantu nk'aba ngaba ewana ushyiraho full stop nimba mwumvikanye ibintu jya ubikora cyangwa ubireke kubyemera mbere y'uko ugira ute mbere y'uko ubikora. Reka ngende mbikuze amafaranga y'uyu muganga nyamuzanire ibintu birangiremo muki mu mahoro. Rero nawe nimba hari ibyo wasezeranye n'aba ngaba ujye ubikora birangire. Reka mbikuze ari amafaranga Imana ikumpere umugisha wari udukurikiranye.